Igitabo cy'intangiriro umutwe wa 39. Yozefu kwa Potifari w'umunyamisiri. Yozefu bamujyana mu Misiri. Potifari umunyamisiri, umukone wa Farawo watwaraga abarinzi be, amugura n'Abayismaheli bari bamujyanyeyo. Uhoraho yari kumwe na Yozefu, agira ukuboko kwiza, aba umunyanzu wa shebuja uwo munyamisiri. Shebuja abona ko Uhoraho yari kumwe na Yozefu, kuko ibyo yakoraga byose byamuhiraga. Yozefu aratona cyane, Potifari amugira umugaragu we, ndetse amuha ubutware mu by'urugo, amushinga ibyo yari atunze byose. Amaze kumugira umutware w'iby'urugo no kumushinga ibyo yari atunze byose, Uhoraho aha umugisha urugo rw'uwo munyamisiri agirira Yozefu, umugisha w'Uhoraho ukwira ibye byose, urugo n'imirimo. Ashinga Yozefu ibyo yari atunze byose, ntiyagira icyo yongera kugenzura uretse kwita ku byo yaryaga. Yozefu n'umugore wa shebuja. Yozefu yari mwiza wese, akagira mu maso heza. Bukeye umugore wa shebuja areba Yozefu, aramubenguka, aramubwira ati turyamane. Waranga, ahubwo abwira nyirabuja ati dore databuja ntacyo akingenzuraho, ndetse yanshinze n'ibyo atunze byose. Uru rugo ntarundutamo, ntacyajya nyima uretse wowe, kuko uri umugore we. None nashobora nte gukora ishyano nk'iryo ngacumura ku Mana? Nubwo nyirabuja yabimubwiraga buri munsi ngo baryamane basambane, Yozefu yanga kumwumva. Umunsi umwe Yozefu yinjira mu nzu gukora imirimo ye, nta n'umwe mu bantu bo mu rugo wari uhari. Uwo mugore amufata umwenda, aramubwira ati turyamane. Yozefu amurekera umwenda, ahunga asohoka. Umugore abonye amusigiye umwenda mu ntoki agahunga asohoka, ahamagara abantu bo mu rugo, arababwira ati nimurore. Batuzanyemo Umuhebureyi, umugabo w'inkubaganyi. Yanyegereye ngo turyamane, ntera hejuru mvuza induru. Yumvise nteye hejuru, ata umwambaro w'iruhande rwanjye, arahunga arasohoka. Nuko umwenda wa Yozefu awurambika iruhande rwe kugeza igihe umugabo we atahiye. Aje amubwira kwa kundi ati wa mugaragu w'Umuhebureyi watuzaniye yanteye ngo ankinishe. Ariko yumvise nteye hejuru, ata umwambaro w'iruhande rwanjye, arahunga arasohoka. Shebuja yumvise amagambo umugore wamubwiye, agira ati ngibyo iby'umugaragu wawe yangiriye, uburakari bwe buragurumana. Shebuja wa Yozefu aramufata, amuta mu buroko, ahafungirwaga imbohe z'umwami. Nuko Yozefu aguma mu buroko. Yozefu mu buroko. Ariko Uhoraho aba kumwe na Yozefu, impuhwe ze zimwururukiraho, amuhesha ubutoni mu maso y'umutware w'uburoko. Uwo mutware aha Yozefu gutegeka abanyururu bose bari mu buroko. Ibyo bahakoreraga byose niwe wabikoreshaga. Umutware w'uburoko ntiyagira ikindi yongera kugenzura mu byo yari yamushinze, kuko Uhoraho yari kumwe na Yozefu. Uhoraho agahora amuha kugira ukuboko kwiza mu byo yakoraga byose.